Ibihe byiza abakunzi ba Iwacu TV, wowe wakanze subscribe nawe turakanda subscribe, ikingiye kandi subscribe kandi wakaye subscribe uri umuntu w'agaciro cyane hano kuri Iwacu TV. Ndagira ngo ngiye kubagezaho ano makuru, ni amakuru rwose, ni amakuru y'inkuru mbi, ni amakuru avuga yuko ari amakuru atari meza, ni amakuru avuga yuko ari amakuru mabi, ni amakuru amaze gufata indi ntera, ni ibintu maze gufata indi ntera byabaye kuri ino tariki rwose, ni ibintu wavuga yuko biteye agahinda, ni ibintu tutari twiteze. Ndagira ngo sindi njyenyine, ariko ngiye kugeza no makuru, nitwa Iradukunda Jay, kandi sindi njyenyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye ari we witwa Niyori. Ndagira ngo Niyori urimo kubona uwo bita Gitego Powista, ndetse urimo kubona umukobwa mwiza cyane wambaye ikanzu y'umutuku, ukongera ukabona umwana mwiza cyane wambaye agapira k'umweru. Ndagira ngo mani, ibintu bimaze gufata indi ntera kandi ibi bintu birababaje. Ni ibintu wenda sibyo ko wenda ibi ngibi bigaragara wenda kandi bikaba bivugwa, ariko si Powista wenyine waba warakoze ano makosa, cyangwa n'abandi bantu barahari. Impamvu tuba twabonye Powista ni ukubera afite icyo avuze muri industry nyarwanda, muri showbiz. Abantu benshi baramuzi, abantu benshi baramuzi kwa Nyagiso. Yakinnye video nyinshi cyane akinana n'abanyagiso, aza kugira channel yiwe bitsa Gitego Powista, abarimo kwigisha abakreator content ndetse yigisha n'abandi bantu benshi cyane. Ndagira ngo abantu mureza kure no video mumfashe mutaginge Powista, ndetse munamukebure mubwire ko ibyo yakoze atari byo. Ndagira ngo mutegereje yuko nshobora kuba navuga ibyo Gitego Powista yaba yarakoze, ariko reka mbifatwemo na mugenzi wanjye bita Niyori. Ariko ibyo Powista yakoze Niyori rwose, nimba koko bino bintu ari byo, ndetse akaba yarahemutse kuno rwego, bwaba ari ububwa ndabivuze. Oya, uyu mugabo rwose Powista ibintu yakoze rwose pe birababaje kandi biteye n'agahinda kenshi. Ni gute umuntu w'umugabo nk'uyu nguyu, dore uyu mukobwa muri kubona hano wambaye agakanzu k'umutuku, n'uyu mwana, uyu ni umugore wa Powista, n'uyu ni umwana wabo. Amakuru rero ngiye namagazeho kandi twese tuzi nk'abanyamakuru tuba twakuruye, ni uko uyu mugabo Powista atakibana n'uyu mugore wiwe, yarabataye. Si ninjye ngibyo gusa, wenda bareke kubana n'uyu mugore, bareke wenda kugira, ariko umugabo umuntu w'umugabo yarahukanye, kandi Powista mu kwahukana byo nyine ntabwo yahukanye ngo agende, yasize akoze ibara. Ibaze ko yasize amenye ijisho n'umwana w'umukobwa. Ujye wumva ububwa burenze mana. None ikintu kinababaje mwana, urumva buriya umugabo ukubita umugore abarimbwa. None ikintu kinababaje kikaba kinateye agahinda, yabataye mu nzu y'ubukode bakodeshaga. Akantu kukumva, kandi Powista inzu abamo irahenze n'amafaranga 150 mwene. Hano ruguru muri za Nyamirambo rwa Rutabura niho Powista aba, aturanye nabo bita Bamitutu, nabo bita Ayisha Inkindi. Ariko ukamva ibintu yaba yarakoze, gufata umwana ndetse na nyina, kandi ibyo wenda akabikora asiza namugaje nyina. Powista ubu ngubu tuvugana na content arimo gukora ntabwo arimo kuyikora muri minsi, kuko ubu tuvugana natwe ntabwo tuzi aho yihishe. Nta muntu n'umwe uzi ahantu yihishe. Kuko umuntu wese wabasha kubona Powista yabasha kuba yamufata, akaba yamugira inama, akongera agasubira mu rugo, agasanga umuryango. Ndetse Gitego Powista ingere isubireho ahantu hose ari rwose, birimo kugaragaza nta cyiza cyabyo. Gufata umugore ugakubita nta byiza, gutura ubwo nta cyiza, garuka mu rugo.